Muraho neza cyane, murakomeye, murakaza neza. Nanone uyu munsi tugiye kuvuga ku magi atogosheje. Ni iyihe mpamvu wakagombye nibura kurya igi rimwe ritogosheje ku munsi? Rimwe byanagushobokera ukagera aho urya amagi ane atogosheje ku munsi. Ni iyihe mpamvu igi ari ikintu gikomeye cyane buri muntu wese yakagombye gushyira mu bintu arya buri munsi? Twagiye rero, reka duhite tubyinjiramo. Hari ikintu twese tuzi, turabizi ko mu igi havamo umushwi, ariko ntago tujya dukunda kwibaza kuri icyo kintu. Muribaza igi ryonyine ubwaryo, nta kindi kintu barihaye, riragenda rigakora ubuzima. Ni ukuvuga ngo uburyo igi rikoze ririmo ibintu bihambaye cyane, bigenda bigakora ubuzima. Mu igi huzuyemo vitamine, huzuyemo amavitamine menshi cyane, huzuyemo amaproteine menshi. Ni ukuvuga ngo ibintu byinshi byinshi biri mu igi tugiye kugenda tubivugaho, ariko wumve yuko igi rifite ubushobozi bukomeye cyane, kuko rikora ubuzima. Ibintu birimo byonyine mu imbere bikora ubuzima. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu nutangira kurya igi rimwe ritogosheje ku munsi, uzatangira kureka kurwaragurika. Nimba hari umuntu urwaragurika, uzareka kurwaragurika. Nimba hari umuntu ugira ene utakunda kuba ufite imbaraga igihe cyose, uzareba ukuntu imbaraga zawe zizagenda ziyongera, n'ibindi turi buze kuza tuvuga nyuma. Noneho mwigi habamo calcium, sibyo? Mwigi hakanabamo vitamine D. Iyo combination ni ikintu cyiza cyiza cyane. Impamvu ari cyiza cyane ni iyi: vitamine D turabizi twese ko ari vitamine nziza nziza cyane, twese turabizi ibingibi. Ariko ibintu abantu benshi batazi nuko vitamine D ifasha umubiri wawe gukora gufata kwakira calcium. Bino bishatse kuvuga iki? N'uburyo udafite vitamine D ihagije mu mubiri wawe, ntago umubiri wawe ushobora kwakira calcium. Kandi twese turabizi ko calcium tuyikeneye cyane cyane ku magufa yacu, kugira ngo ugire amagufa akomeye. Nimba uri wa muntu ukunda kugira ibibazo mu articulation, mu mavi, cyangwa uri n'umuntu ukunda kurwara umugongo, cyangwa n'umuntu iwo ari we wese, nimba yewe n'amenyo n'ibiki byose, watangira kurya igi rimwe buri munsi, kuko igi rizagwereza ya vitamine D, rigufashe no kwakira calcium ziri no mu bindi biryo ibyo ari byo byose uri buze kurya. Uretse kuvuga n'ibyo bya calcium na vitamine D, mwigi hanabamo ayandi ma vitamine atuma amenyo yawe akomera, n'ishinya yawe ikagira ubuzima bwiza. Noneho hari ikindi kintu gikomeye cyane gifite agaciro kanini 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 cyane kiba mwigi, ni ikintu bita selenium na zinc. Ni ukuvuga ngo bino bintu ni ibintu bikomeye, nta nubwo mushobora kumva uburyo bino bintu bikomeye. Ni ibintu bifasha sisitemu iminiteri yacu, ni ukuvuga ngo mbese kubaho kwacu. Bino bintu uko ari bibiri, murabona muri kino gihe cya COVID abantu bari bafite sisitemu iminiteri yabo idakomeye, bafataga COVID cyane kuruta abandi. Ni ukuvuga ngo nicyo kintu, igihe sisitemu iminiteri yawe iri hasi, urarwara gurika indwara izo arizo zose zije ziragufata. Niyo mpamvu bino bintu ni ibintu bikomeye bikomeye cyane biba mu igi, ari naho na mbere nababwiye ngo ntago uzongera kurwaragurika nutangira kurya igi rimwe ku munsi, ukurikije amakombinesheni y'ibintu byose biri mu magi. Iyindi vitamine ikomeye ikomeye cyane iba mu igi ni vitamine ya B2, B12. Ni ukuvuga ngo zino vitamine irakomeye, irakomeye cyane. Niyo vitamine ikora icyo bita ama red blood cells, sibyo? Nuko uze kuza kubyumva nk'amaraso, niko nabivuga. Noneho iyi vitamine nanone ikaba ari idufasha gushwanyaguza ibinure, ama proteine hamwe n'ama
carbs ni kwangu yo wariye ibirayi cyangwa wenda wariye ama fromage cyangwa wariye inyama mbese iyi vitamine iraza kuza gufasha gushwanyaguza izo proteine ziraba zirimo ayo ma mbese ni ibintu ubukene ni vitamine ubukeneye cyane cyane kandi mu magi ntago vitamine ufa kuyibona mu biryo bya ari byo byose mu magi rero abari ahantu iri ugomba kuyishakira hari yindi vitamine hari yindi muri mu magi habamo fer iyi fer ni nziza cyane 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 ku bantu batangiye wenda utangiye gutakaza imisatsi nimba umisatsi yawe itari gukura neza ibintu nk'ibyo byose yewe abagore tuba tuyikeneye cyane ku bintu byinshi cyane bitandukanye none n'umugore uri konsa ubuyikeneye cyane cyangwa umugore utwite niyo mpamvu ugomba kurya amagi mana yanjye ni ukuvuga ngo hakabaho benefu vitamine ya benefu nayo ni vitamine nziza cyane abantu bashaka kubyara baba bagomba kuyifata iyi vitamine nanone ntago ari abagore gusa n'abagabo ubwo rero ahantu uzayisanga iyi vitamine rwose ari nyinshi ni mu magi noneho muri mu magi hakaba harimo n'ikindi kintu gituma amaso yacu agira ubuzima bwiza sibyo ni ukuvuga ngo ikindi kintu twese abantu benshi bazi mu magi nuko mu magi habamo ibintu birinda uruhu rwawe gusaza nuko ngo hejuru y'ukuntu itanga ubuzima bw'agahinja birumvikana yuko harimo ibintu byo gukora ibyo bita ma cells yawe byo kuregenera mbese ayo ma cells nukubango rero iyo ntuza igira ifite ibyo bita anti aging properties nyine ibyo ngibyo birumvikana ikindi kintu abantu banywe inzoga nyinshi bakoze experience barabizi iyo uriye amagi atogosheje mbere y'uko ujya gusinda ntago umunsi ukurikiyeho uba ufite ya hangover ikomeye cyane wabuze utubaraga n'ibiki byose ibi ngibi rero impamvu yabyo ni igihe nuko mwigi habamo ibintu bituma rein zawe zikora neza zishobora gufata ibintu byose biri toxique bikazerimina vuba vuba nuko ngo icyo ni ikintu cyiza cyane noneho rero turimo turasoza ndagira ngo mbabwire yuko mu abantu kurya igi ari n'ikindi kintu gifasha mu kunanuka impamvu ya mbere nuko iyo uriye igi urugero nimba uri umuntu ukunda kurya mu gitondo aho kugira ngo ujye kurya imigati n'ibiki warya igi ritogosheje bino bintu biza gutuma igi riribuze kuguhaza ntuze kugira inzara nyinshi uwo munsi ngo utangire uryaga gure na saa sita nujya kurya ntago uri buze kurya ibiryo byinshi nk'umuntu wariye ibintu by'imigati mu gitondo ikindi kintu igira ituma metabolisme yawe ikora yihuta ibi ngibi nabyo birafasha cyane mu guta ibiro noneho icyanyuma ni ukubera iki turi kuvuga igi ritogosheje kuki ritaba n'igi rikaranze n'ibindi byose ni ukuvuga ngo mu igi habamo icyo bita kolesterole twese turabizi ko kolesterole ari ikintu iyo mu mubiri harimo kolesterole nyinshi kandi mbi ari ibintu bibi ku mubiri wawe none rero mu igi habamo kolesterole none iyo ariko hakaba harimo n'ibyo bita fosfatide hakaba harimo na omega 3 noneho ibyo bintu uko ari bibiri nibyo bita amafatty acid aya mafatty acid rero aragenda gakuraho ya cholesterol sibyo ibyo mbese biragenda bigata byekilibra icyo kintu kibi cyari kiri mwigi noneho rero iyo rifashe ukaritogosa bya bintu byinyine biba birekilibre nta kibazo na kimwe kiba kirimo ariko iyo ubigifashe ukajya kugikaranga noneho hari n'abantu bifata bagakaranga igi mu mavuta menshi cyangwa mu biki ntazi bira bintu byo nibibi kuko ya cholesterole yari mbi iri mwigi koko ubugiye kugifata kuko wagiye ku vangamo ibyo bintu by'amavuta n'ibiki niyo mpamvu rero igi ritogosheje ari ryo ryiza cyane kurushaho ugiye guteka umureti uzagikoresha utuvuta duke
duke duke cyane sibyo ariko ubundi kugirya ritogosheje nibyo byiza byiza cyane kurusha umva igi rero narivugaho nk'ibintu nka miliyari nta nubwo nagerageje kubirezima murabona ibintu byose navuze ari kuyinirezime y'ibintu byose igi ryagukorera niyo mpamvu nshuti zanjye nabagira inama yo gutangira kuzajya murya igi rimwe ku munsi n'ubwo bishoboye igi rimwe ritogosheje ku munsi waba utabishoboye ukaba warirya gatatu mu cyumweru nta kibazo yego nibishishwa by'amagi wabirya ubutaha nicyo kintu nzabereka ukuntu ukoresha ibishishwa by'amagi kugira ngo ubikuremo kalisiyumu nyinshi ibamo cyane cyane bino ku bantu bafite ibibazo bya articulation nkuko nabivugaga ku bantu uwo ari we wese ugikunda kugira ibibazo by'umugongo ahantu haribwa hirya no hino wumva yuko ari mu magufa ukeneye bino bishishwa by'amagi ubuta rero nzabereka ukuntu babikoresha kugira ngo ube wabirya mu biryo mwakoze cyane nshuti zajya kurikirana iyi video mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha.